ndagusuje cyane kandi nkwifurije amahoro y'Imana Yesu ashimwe Yesu akuzwe umeze mutereraho muri imwe wa mwanya wa gospel uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa ariko w'umuririmbyi murabizi ko muri gospel habamo habamo impano nyinshi zitandukanye rero ivuza abanyempano nabari muri sekira kenshi baba baraturutse muri gospel impano ni hano zihera uyu munsi rero turi kumwe n'umukobwa mwiza ariko umuhanzi kazi afite n'umukinnyi bavindimwe araza kumutubwiraho ntago mise mubabwira izina ahubwo reka ngize vuba tumwakire muri iki kiganiro anatangira natwibwira mu magambo makeye uramahoro yabagufite nk'Imana uri shuti nitwa Grace Nyinawumuntu ndu muramyi ndirimba indirimbo zihimbaza Imana nkaba nsengera mu itorero rya UCC ni boy ya nkaba ndirimba nkora umurimo w'Imana muri worship team kaburi singo oya namakuru mfite namakuru mba makuru raya mfite ariko ntagushaka kuyado hanyuma urumunyempano navuga ko umaze imyaka igera muri 3 gutyo yego ni hafi hari indirimbo watangira utarakorera amashusho yitwa gute harya nakijijwe n'ubuntu nakijijwe n'ubuntu video lyrics kugira ndi mutarajya ha amashusho za tuzayikora tishira amashusho amashusho Imana yukuri komeza kunyobora uranshishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka mwami kubaho na gufite bine rubwobana maganya ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba mwami kubaho na gufite bine rubwobana maganya ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba niki kiguteye ubwoba cyatumye ubyuka ufashijwe niyo ndirimbo gra nta kintu cyane y'ubwoba ahubwo iteka ntego ubwoba no kuba nabyuka numva ndi kureye Imana sesengesho rya buri munsi no kugira ngo mpore numva ndi hafi na ndi hafi yayo kuri iki kugira ngo ube ukomeje uri hafi y'Imana no gusenga no kwemera ko ntashoboye nkasaba Imana imbaraga hanyuma kuza mu buhanzi waje muri covid ndakeka cyangwa ari nyuma ya covid nyuma ya covid nibwo nakoze amashusho ya mbere 2021 ubundi wavuga ko winjiye muri career solo ryari wasanga warahere no muri korale ubundi wahereye ibintu byo kuririmba ubwo ari muri korale nago yaba ari career solo nahereye muri hari group yabyinaga dance moderne cyangwa se zia drama dance moderne ngiye kuza dance moderne ziva muri gospel okay nazo ni moderne nuko tuzita drama so niga secondaire niva munja muri worship team worship team nubu ndacyarimo so muri 2021 nkora ndamushima nibwo numvishe mfashe umurongo gukorana indirimbo ku ruhande zindi mfite ako stye ndacyakora umurimo w'Imana muri worship team urubu twerekaga ho drama se ugatoya oya oya ngo nyibikora ariko ya numva sinzi bera nundi murongo nafashe ariko kubyina ndabikunda na traditionnel ndayibyina yeah bishurwa ntago ndajyayo sinzi impamvu mutarantu ariko it's okay na it's a joke it's a joke na gari ngombwa ahubwo nahandi hanze no mu muhanda ubundi dukeneye kujya ahantu hose hatari n'abantu bataramenya imana kugira ngo tubwire ukundo rw'Imana amacacu njaye mukaba cyamukabyinira njewe bambwiye ngo nze mvuge ubutumwa nkaririmba nagenda atari kugenda kwicara ngo wenda nk'inzoga cyangwa ngo ndirimbe zirandirimbe nazo zibayo wagiye hi wagiye
Ese nagarira giye mu kabari asach ariko ko kundi mutembera na famiye hari giye mujya kwiyakirira ahantu. Oya kabyiniyo nago ndajyayo. Yeah. Ako waririmbaye. Mukabyiniyo bambwiye ngo hagaranga utubwirize uririmbe. Nabikora ubundi ngataha. Indirimbo maze gukora ni nkiyagara ugeranyeje n'igihe watangiriye. Ni ihe challenge uri guhura nayo n'abantu badukurikiye bagukunda wenda bagusengere abandi bagufashe wenda sibyo ni ihe challenge uri guhura nayo hashize amezi atatu ukoze igitaramo ariko indirimbo ugeze igiye gusohoka wenda sinamenya ariko ngereranyije n'uburyo wakagombye kuba uri gukora cyane indirimbo ni nkeya enye ni indirimbo enye n'amatare eshatu ya ubu ngubu iyindi nshyashya ni ya kane nibyo hashize igihe nakabaye narakoze nyinshi ariko haba harimo time hakabamo n'ubushobozi kandi ibi bintu byose kubikora bisaba energy kubisaba kubisengera umwanya amafaranga iyo ni imwe mu mbogamizi ariko zigenda imana ikinzira zigabanuka ara marebo atandukanya afasha abahanzi harimo abafasha akina music afasha gospel na tsekira n'abandi bafasha abandi bahanzi nta rebo yari yakwegera ngo bayagufasha iyo mu Rwanda oya hari undi muntu wundi tari wo mu Rwanda bayifite ariko tubona ntago byashoboka harimo kondisiyo zigoranye ku buryo ntago byamfasha kwa avansa vuba ahubwo byabafasha kwa avansa vuba ni ibi byakugoye muri iyo kontra baguhaye ntago navuga kontra y'abandi ariko hari ibyo tutumvikanye neza ariko still hari ibyo dukorana oya barakijijwe kuko bakora umurimo w'Imana gra mu bantu mwahuye mu buzima bwawe maze gukura hari umuntu waguhemukiye wamemukiye wo hafi wari uvuga uti umuntu yarampemukiye wenda nubwo namubabariye nkijijwe bya bindi by'indani by'indani bya bindi kabisa umuntu akaguhemukira ushavuti wa muntu urahemutse mu buryo bwa ribwo bwose bishobora kuvuga famiye ushobora guhemukira famiye ukabona ko ahemutse cyangwa agahemukira inshuti cyangwa ubwawe njyewe nta muntu uramemukira kugeza aho numva n'ubu bikigize cyane of course harimo abantu baguhemukira ariko ntago nta muntu numva biragira ku rwego numva uyu munsi naba nyimufite mu mutwe iringa ntabwo navuze kuba mufite kabyara babiye byuka rimwe na rimwe aya mbere ku ndirimbo narakwiringiye ni ndirimbo iri gufasha abantu benshi abantu bagende bayirebe bigaragaza ko uravuga ngo narakwiringiye ntiwankoze isoni uri inshuti yo kwizerwa bigaragara ko hari experience ufite inshuti mbi wenda cyangwa inshuti z'abantu batari beza ni muri urwo rwego nari nkikubajije hanyuma ikaramu rero ugafata wino n'urupapuro ukandika kari wenda wahereye iriya ndirimbo umwuka yiguhereye hehe iriya ndirimbo yahereye kuki iriya ndirimbo rero ntago yari ihereye kuri experience y'inshuti ako wa mugabo n'umuntu ashobora kubimva akagira ngo niko bimeze iriya ndirimbo yahereye ku buhamya mfite imana yankijije indwara ndi mutoya itandatu hagati itandatu n'itanu ikibyimba mu mutwe ariko ikibyimba mu mutwe kinini baramvuza kwa muganga bisanzwe baranakibaga kuko byari byanze gukira bigeraho bajyana no mu Kinyarwanda ashyiraho bya bintu by'ibyatsi biranga umunsi umwe rero Yesu aza kunkiza aranyisangira mu nzozi arankiza biteye umuse numva narira na ubu ngubu sinkirira cyane kuko nsigaye nyine ngerageza kubyara ikibyimba cyarabyimbye ku mutwe nk'uko akunda umutwe ijya kuba ari ibiri ntabwo byabaye kuri urwo rwego ariko cyarabyimbye ku buryo nashaka kuba najya gukika kibona ko hariho ahandi hantu hiyongereye rero byarambabaje handi umwana muto w'imyaka itandatu ashobora kumva ko afite umubabaro pe ubundi umwana w'imyaka itandatu ntabwo aba yitaye ku bintu niyo arwaye ntiwapfa guhita ubimenya kereka ko yataye umurara ariko njyewe nari mfite umutwaro ukomeye ku buryo nabibwiraga n'umuntu nkanjye nkumva ko mbabaye kuko byarambangamiraga njye gutangira uwa mbere ntangiye uwa mbere ntashobora gukina n'abandi bana nta kintu cyiza nshobora gukora nkumva ndishimye kubera icyo kintu so Yesu aza kunyiza binyuze mu nzozi nakoze imana baje kudusengera ntibyashoboka bari baranagusengeye ntibyakunda niba abandi bahanura n'abatitira baraje ntibyakunda abakoze imana baransengeye nabo ndabashimira maybe wenda n'ayo masengesho yakoze niyo yakoze nyuma ari ya mama niko yambwiraga noneho hari ukuntu twajya tujya tureba amafilime ya Yesu kwa kundi ahantu bakoze ibiterane hakaba
bakerekana filme ya Yesu noneho ngewe Yesu narose niwe muri filme nago mbabeshya ngo nundi waje yambaye n'ubyumwero ya yaraje abantu benshi bamukurikiye mpagaze ku giti kirini cyane noneho ntiyareba abantu bamukurikiye ahubwo azansanga hano ari mpagaze azankora mu mutwe arambwira urashaka ko nkukorera iki wa mubabaro nari mfite ndamubwiye no mu nzozi nari nkufite ndamubwiye ndashaka ko unkiza kino cyo mu mutwe kino cyo mu mutwe kirambangamiye atavuga nubyuka mu gitondo ugende ushyira ibitaka mu mutwe urakira Zukunya kuvuye nk'aho warufite ubumuga bwo kutabona. I know. Yabwiye ngo atobe kondo. Ashire ku masa karuhumuka. Nge yarambwiye ubyuke mu gitondo ugende ukure ushire ibitaka mu mutwe urakira. Hanyuma saa 10:15 afi saa 11. Uri gucya mu rukerera. Narabyutse saa kumi n'imwe cyangwa saa 10:15 ndafungura njya hanze noneho umubyeyi umwana wese ufunguye ajya hanze ashaka kuvuga ati ari nko kurota cyangwa wenda ajya gukora short call abona sinjye gukora short call ndasohotse no hanze yarankurikiye nk'umuntu wenda ashaka kuba agize akabazo asanga hanze rwose nashishikaye ibitaka mu mutwe aho hantu nayo igihe isomo kubera ko niyo mpamvu numva ngo Imana ivuga ngo mugire umutima nk'uw'abana batoye barizera bumva vuba ntago basha gushyira mu bwenge bwinshi nge ntago nabyutse mvuga ngo ni inzozi ntabwo ngiye kubwira mama oya kandi twari twanararanye ndabyuka ndagenda kiri ibitaka mu mutwe nashika yasanga ndi kubishyiramo nk'umuntu wari uzi ubabare n'amafaranga byamutwaye kumvura yagize ngo nasaze en plus igisebe cyari kimeze gutya kimeze ukuntu yarambwiye ubabaye iki byagenze bite ndambwiye rero Jena Rosesa ari kumbwira ko ndi bushire mitaka nkakira. Kuko nawe yararimo yarari gukizwa twa twasengaga makatolike nabo barakijwe ariko icyo gihe yarari kuzamura urukore. So arabyumva arambwira ati ariko none make sure ko ugwine woge kwizera kwawe rwose byarangiye wakize. Ako we ntiyari yizeye. Urumva yafite imitima ibiri. Uyu muntu yakurikije inzozi gutya byaba ari byo nk'umuntu usenga akagarura ku kandi ariko ikindi cya kabiri byaba ibyo n'iby'abana byo kurota agakura ibintu atatekerejeho n'iyi myanda ko none yasara noneho aranyihorera ndagenda ndoga ariko njye mu cunga ku jisho making ashobora ko hasigayemo agataka gake ko njye niko kwizera nari mfite ya hashize birarangira hashira iminsi itatu ndagenda byuka ashiye iminsi itatu turi gukina n'abandi bana nkora none wabashije gukina umva Yesu yashyize mu ndagiye turakina kwa kundi usa nk'uwishima bisanzwe mwabize icyo cyeri nishima mu mutwe nshimye mu mutwe haza utuntu tumeze nk'imvuvu imvuvu urazizi noneho sinzi ukuntu conscience yagarutse mpita nibwo kandi nshimye ari ahantu hari cyakira cya gisebe nongera nkora nkozemo nsanga nta kirimo igisebe kandi cyari kibyima nubwo cyari igisebe gusa noneho icyo nakoze narirukanze urumva niba kidahari se urumva kitari byagabanutse nahise ngenda nirukanka nsanga mama muri salo n'abashyitsi nta kizera abona nka wa muntu wagiye nyine avuga ngo yashakije niko nagiye mama yabaye nk'ubonekewe urumva nk'ababyeyi asarira n'undi mushyitsi wari uhari nyine aramufasha kumufasha kurera urumva byari biteye emosiyo urumva njye narishimye nk'umwana ariko mama we kubera n'imvune byose yagize yashimye imana kurushaho muri iyo ndirimbo rero aho yaturutse ni kuri ubwo buhamya hashize igihe kinini mbitekereje nibutse ibyo imana nkore haraki igihe kinini urabyumva ariko naratekereje nsanga imana yangiriye neza nsanga imana yankunze ntarayimenya kuko imyaka itandatu ntabwo nakubeshya ngo nari nzi gusenga cyane nari nzi ibintu by'imana uretse mama kutubwira ngo byuka usenge mbere yo kuryama usenge mbere yo kurya usenge ndashima imana rero niho yatumye imana natwe turayishimye kuri TV 10 yarakoze pe ni ukuri imana ihabwa icyubahiro urumva n'ubuhamya utajya wibagirwa mu buzima bwawe ntabwo bishoboka ikintu udashobora kwibagirwa hanyuma uranditse indirimbo igiye hanze wanditse indirimbo ufite gahunda yo kuza mu muziki cyangwa ari uvuga ngo reka ngerageze ndeko n'ibintu byakunda ntago mbere natekereza ko naririmba gospel ku giti cyanjye mbere yo guhenda ndi umwana numva nzarimba nyine za secular bisanzwe
Eh none hari umusani kera nyine umvuza arimba sekera. Nafataga indirimbo vuba kurusha n'ibindi byose nigaga. Da ariko mu ishuri nago nari umuswa. Byose narabikoraga narindi umu sportif nkunda kwiruka nkunda kuririmba. Noneho kubera ikintu hariye baduhagamo agatanko ku relaxinga ku ishuri recreation cyangwa mbere ko nyuma ya lunch twakoraga ibitaramo muri class. Njyewe nibwo nkatangira indirimbo zose z'abantu bose nabagonumvise. Ukundaga abandi. Wenda kubwira abandi cyabatatu. Hari nizo naririmbaga ntanazizi ntabazi n'abanyirazo kuko nayumvishe nkayikunda n'ururimi ntazi nkarwe nkemera nkandika mu Kinyarwanda kugira ngo mbiririmbe the same way yabiririmbe. Niba ari nka Lingala cyangwa nk'ikijamaika. Nkamekinga shaka nk'ikijamaika. Nago naririmbye ibyo bintu byose ariko the same. Nyine ibintu baririmbaga nkumva kubiririmba kandi nkabifata mu mutwe. Ariko harimo ba Celine Dion, ba Beyonce, Shakira, Shakira karimbo kacera. Urumva harimo hacemo n'igihe kinini. Beyonce, indirimbo ze. Shakira, iyo nkibye. Kajya mbiririmba, numva rero muri class. Nabaga numva babaga bampaye rugari nawe tugafatanya n'abandi. Okay, njya bindi by'abana. Mu Rwanda rero kubera ko bose mu Rwanda nakundaga nta muntu mu Rwanda nagiraga nkunda. Wiririmbiraga iby'Espanyol n'iby'Jamaica. Kereka umuntu hari umuntu ugeze kuririmba indirimbo ye yahise anarekera kuririmba nyango yakoze indirimbo imwe nyatare ebyiri zirakundwa. Ahita bireka sinzaragiye. Indirimbo mu kivunge nihe message ufite ushaka kubwira abantu badukurikiye? Mu kivunge ni indirimbo nshyashya Imana ari impaye ndi gutegura concert. Nago yari iri kuri ku murongo w'izo nzakora. Rero Imana yimpaye ifite ubutumwa impaye sinzi ni ubutumwa bw'agakiza. Yuko Yesu akiza. Ni muri situation yose ikomeye imeze ite Yesu ashobora kugusanga. Harimo okay ijambo kivunge maybe nirye isha kuba ritarimo kuri iyo nkuru kuko inkuru hari inkuru eshatu ne nagendeyeho hariho inkuru ya Bartemayo hakaba inkuru ya y'umudamu wari uri mugongo hakabamo n'inkuru ya Zakayo abo bose nasanze bahuriye mu kintu kimwe bagize kwizera barenga ibibakikije barenga andi mavwi barenga aho babona intege nke zabo bizera Yesu icya kabiri bose bakiriye mu bantu benshi nuko uriya mudamu wari uri mu imugongo yarizeye yaramaze imyaka 12 arwaye ari imugongo aravuga ati ninkora kuri Yesu nubwo hari abantu benshi akavuyo ngendakira ibi byose byabaye ari mu kavuyo bose bibere buri wese ashaka gukira Zakayo arareye avuga ati ubugufi bwanjye ndirwanaho nurira igiti arurira ati munsi ndarari wawe na Bartemayo arahamagara mwami Yesu mwana w'Imana ngwino neza yaraza aramukiza arahumuka abo bose harimo n'izindi nkuru nyinshi ariko izo nizo zaje vuba rero nsanga harimo isomo nanjye nkuramo isomo kandi ndabwira n'umuntu wese udukurikiye ibivunge ni byinshi hari ibivunge by'indwara ibivunge byo kubura akazi byo kumva uri kure y'Imana bya addiction ku ma drugs ku bintu byinshi bitari byiza nayambwiye yuko kwizera kwawe kubasha kugukiza ntabwo Yesu arebera mu bantu muri kumwe ntarebera mu bafite amashuri menshi kugira ngo ubone akazi ahubwo uzamure kwizera umukorewe nawe arakugirira neza mu kivunge nta jwi ryumvikana ariko iryanjye wararyumvise mu marira nta mundu zivuga ariko wampaye indirimbo nshya nyemerera mvuge ngo thank you Jesus naindi mana nzigera nizera ni wowe munezero wanjye naindi mana nzigera zera ni wowe
imwe yo kwizerwa uramahoro yabagufite nk'Imana. Reka tugushimire kuba witabiriye ubutumire bwacu nka TV10. Twizere ko n'utahane tugutumira uzagaruka. Aha ni mu rugo nzahora nza. TV10 turabashimiye, Imana ibahe umugisha, ndetse n'abantu bose badukurikiye, Imana ibahe umugisha mwinshi.